politike nziza y'amahoro niyo ikenewe, naho iyi y'amahane y'igitugu n'igituza n'ikandamiza abantu ihitana abantu ntabwo ari byo. Dushaka tuhuza abantu bose muri politike nziza y'amahoro gusa, nicyo ruda cyayizanye. Hirya no hino nta terambere ririyo, dushaka tuzane iterambere mu turere twose, mu bantu bose, nta busumbane, nta vangura iryo ari ryose. Twite no ku bidukikije binini n'ibitoya byose, ibyatsi n'ibyakatsi byose, inyamaswa n'amatungo n'ibiremwa muntu byose. Nk'aba bose bahitana abana bato, noneho bagaba imfubyi, bagaheka abandi, abari mu mugongo bapfuye bishwe n'abo ngabo babarasa, babamenesha, babicira ababyeyi. Ingaruka zivamo ugasanga abantu ni impunzi, abandi bose babafashe mpiri munyago, babagize abacakara, babakubise uburoko, babishe abana bakabagira abacakara, bakabacyakaza. Imiryango isigaye abana ni abakene n'ababyeyi ni abakene, nta kintu bafite, nta kintu bigezaho. Imfubyi n'imfubyi, none abicanyi bagatonda umurongo, abasirikare bavuga ngo barasigasira umutekano, abantu bakicwa n'ubukene n'amavunja n'inzara, babasenyera hirya no hino. Intambara ari intambara, imisoro bayigura ibitwaro bihitana abantu, abaturage ntibabona amahoro, n'abasirikare nabo ntibabona amahoro, bose bagasoza bayabura. Bityo rero umutekano w'iteka uturuka ku witeka, pano uyu mutekano wa kiremwa muntu. Abantu bajujubya abandi, bakababuza amahoro, bakabasukaho imiriro, bakabavudukana, bakabatega ibisasu, ibyo mu butaka, ibyo mu kirere, ibyo mu mazi, byo mu bidukikije byose bakabyica. N'abantu bashinzwe umutekano nabo bikabahitana, rubanda rukahagorerwa, bose bagapfa, ibidege bikabasukaho imiriro n'amato ku basirikare hirya no hino. Ingengo y'imari yabigishije nibahemba yose igatokombera, igashiga kongo, kugasanga barabonabonye abenegihugu. Ababyeyi babyarira urupfu gusa, nta na kamwe karokoka. Dore ingengo y'imari bayimarira mu bisasu bihitana abaturage, aho kububakira imihanda n'amashuri n'amavuriro n'amasoko n'inganda ngo babone imirimo, ahubwo bakica n'abana n'abasaza n'abakecuru. Ubutabazi munsi ya zero, ahubwo kutumiza ibitwaro mu mahanga, ingengo y'imari hashirira barimbura ikiremwa muntu. Abana bato bose bakagorwa, bakabinzererezaho ku ishuri, bakiga ibibi n'amabi. Noneho n'ibidukikije byose bakabirya, bakabirimbura, bakabimara, bakabicuruza ku masoko mpuzamahanga. Ibyo byose insabwenge barabireba. Uwiteka yubakira abantu ikiraro b'abanyamahoro bagatambuka, Imana ikazabihera iteke, ikabasigasira, bakaramba, bakarambana n'abandi. Bityo rero umutekano wa bose ukagerwaho, abandi bagahubanganya umutekano, bakaba impungabanya z'umutekano. Bityo rero Uwiteka ntajya yishimira abantu bica abandi, bavudukana abandi, basukaho abandi imiriro. Bityo rero n'abo bose babitera, umena amaraso y'unda yawe akakumiramo, haba ku butaka, mu mazi no mu kirere no mu ndaki, hose umuriro ugusangamo. Ugasanga Uwiteka yagukuyeho amaboko, hose aho waba wicimbye bigusangayo, rugusangayo. Birumvikana iyi si ntigira nyirayo, ni icumbi kuri bose. Kuki muhitana abasaza n'abakecuru n'abana, mukabagira imfubyi, abapfakazi n'abapfakare, abakene, abahanya batindi, mukavuga ngo ni abakene. Bakennye muri hehe? Ninde wabakenesheje? Kuki mwe mwageze mu iterambere, abandi basigara mu iteranyuma? Icyo ni ikibazo gikomeye. Uwiteka azakibaryoza, baryoze n'inka ya nyangara. Imana rurema mutangira kuyibuka ari uko itangiye kubaryoza inka ya nyangara mwe. Bityo rero mutaratekerezaga kabiri, Yesu Kristo akabadyimba, akabadiha, n'Imana ikabanga, ikabakuraho amaboko yayo.